Perezida Kagame yagaragaje ko bimwe mu bihugu ndetse n'imiryango mpuzamahanga bikomeje gusabira u Rwanda ibihano ngo bishingiye ku ngamba z'ubwirinzi rwashyizeho. Aho umukuru w'igihugu yavuze ko u Rwanda rudatewe ubwoba n'ibyo bihano kuko izi ngamba ziri mu nyungu zo kurengera ubusugire n'umutekano w'igihugu. Between dealing with existential threats, hagati yo guhangana n'ibishaka kuduhungabanya ndetse no guhangana n'ibikangisho by'uko u Rwanda rushobora guhanwa kubera impamvu imwe cyangwa iyindi, nta kuzuyaza rwose njyewe nakwerekeza imbunda ahari ibyo bitero bigaragara nkirengagiza ko ibyo bindi bibaho. Ibirimo kubaho si bishya kuri twe. Ibyo gushaka kudutera twahanganye nabyo imyaka n'imyaka. Twahuye n'akaga ndengakamere mu 1994, hanyuma ukanzaho nkangisha ibihano kuko ndimo kwirinda ubwanjye. Ubwo rero ugatekereza ko hari ubwoba na buke byantera. and you think I have any iota of fear for that? Ku kibazo cy'umutwe wa 23, umukuru w'igihugu yongeye kugaragaza leta ya Kongo nk'irenze ingo ibibazo byayo, ahubwo ikabyuriraho yica ndetse ikanamenesha abaturage bayo, bikarangira byegetswe ku Rwanda. They are being persecuted like that because barimo kugererwa nabi bene ako kageni kubera ko barimo kubahuza n'abantu bo mu Rwanda. Bakavuga ngo abagize 23 n'abatutsi bakwiriye kujya mu Rwanda, nyamara si u Rwanda rwabajyanye muri Kongo. Rero kuri icyo cyo kugirira impuhwe mu 23, ahubwo nibaza impamvu umuntu adakwiriye kubagirira impuhwe. Nabahaye urugero rw'igihe uturere twa Nyaruguru na Nyamagabe twibasirwaga. Yego. Hari ku mupaka w'u Burundi. Yego. None se gutabara umuturanyi icyo gihe ntabwo byari muri vocabulaire Ndayishimiye kuki atabikoze. Nibaza ko wari ubivuze neza ko yohereje abasirikare mbere avuga yuko bagiye kurwanya Red Tabara muri Kivu y'Amajyepfo, ariko ahafite umubare munini w'abasirikare ndetse akomeje kongera umubare w'abasirikare kuko nejo ubundi hari abandi yohereje ni muri Kivu y'Amajyaruguru. Nubwo naho aho kuva bohereje sinibaza yuko hari ikintu byari byatanga kuko nta hantu na hamwe yari yashobora kwigarurira hafashwe, ndetse naho atarafashwe naho hafatwa baje kuko nejo ubundi yohereje izo bataye ebyiri ngo zizi kurwana kurusha izindi ngo zitwa Tafoka, ngira ngo nizo zambuwe territoire ya Karehe, ntabwo ari kera byabaye ejo. Rero nge sinibaza mu by'ukuri icyo ahuriyeho na Tshisekedi nta kindi. Biragaragara n'umugambi munini kandi sinibaza ko ari n'umugambi bisangije bo bonyine kuko ubo kuri bo ubwabo ntabwo bashobora gushoza intambara bashoje. Bafite abandi bantu babakoresha tutazi, bafite inyungu zishobora kuba zinaruta izo abantu bashobora kuba batekereza, kuko iyo ushyira akarere kose mu kaga ugapfusha abantu bangana kuriya mu ntambara, baba abasirikare ndetse n'abaturage bahabwa intwaro bakajya mu ntambara kuko nabo bayigwamo, bari abantu bitwa Bazalendo nabo bapfara ari benshi kuko n'uburyo bwo kwirinda bwa gisirikare ntabwo babuzi. Ariko ukabona uburyo babishishikayemo, igihe umuntu ahitamo intambara mu mwanya w'amahoro, uwo barwana mubwira ati ngewe icyo nshaka no kuganira, biragaragara ko hari umugambi munini Perezida Ndayishimiye na Perezida Tshisekedi bahuriyeho, kandi n'umugambi wo kurimbura abantu kuko ntabwo ari umugambi wo kubaka. Iyo za kuba ari uwo kubaka bari kuzana ku meza bavuga bati tuganireho turebe ukuntu twakubaka akarere kacu. Ntago warebe ibibazo akarere k'ibiyaga bigari dufite aka kanya utarebeye mu mateka, byo ntibyakunda. Uhereye ku bibazo by'u Rwanda, Burundi na Kongo, niyo wahera ngo si ubundi byakolonijwe biti, uwabikolonizaga yabihaga iki? Mu gihe abandi bigishwaga ubucuruzi. Buriya muzarebe ibihugu byakolonijwe wenda n'Abongereza, usanga ururimi rwabo ni business. Mu gihe twebwe ibihugu byakolonijwe n'Ababirigi, usanga ni ideoloji yo kutudiviza, kudutanya, kuducamo ibice n'ibindi bijyanye nabyo. Ibyo rero abari ku butegetsi Burundi babanye nabyo barabyonse. Ideoloji ya jenoside ntabwo ari ideoloji itangiye no munsi, ni ideoloji ya kera cyane. Barabyize barabinywa, ndetse no muri Kongo buriya nubwo
bagiraga uko babimanaginga, ariko iyo ideoloji n'ubundi hari ukuntu yari ihari. Mu Rwanda aho byabaye pure kuko byanageze aho tubona yuko habaye jenoside yakorewe Abatutsi. Muri iyo jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, mwibuke yuko hari abantu barenga 360 ubutabera bw'u Rwanda biciye muri Gacaca bwamaze guhamya ibyaha bya jenoside, kandi abo nabo tuzi, wenda hari nabo tutazi. Uyu munsi bamwe muri abo ngabo bari muri pouvoir i Burundi. Donc kujya muri Kongo ni wa mugambi wabo wo kurimbura Abatutsi, ariko ni na wa mugambi wabo wo kuza kurimbura u Rwanda, kuko n'ubundi bigize kubigerageza. Ariko tunarebe na position y'Ababirigi uyu munsi muri ibi bibazo byo muri Kongo. Ni position njya nkurikirana nkareba, njya ndeba ambasade y'Ububirigi muri Kongo iby'ibitangaza, njya ndeba declaration z'abayobozi b'Ububirigi cyane cyane mu bubanyi n'amahanga, ibyo bavuga usanga koko ntago barimo gufasha gukemura ikibazo, bo bagize uruhare mu gutera ndetse banabibye, ahubwo barimo gushyiramo ifumbire muri cya kibazo kugira ngo ikibazo kirusheho kuba igikomeye. So ntago rero icyo nashaka kongeraho ku byo honorable yavuze, ntago wasiga iki kibazo cyo muri ibi biyaga bigari wiyibagije ideoloji ya jenoside. Hapa tuko na barandugu yetu, mimi niko natosha mavideo mimi na hapo kabisa. Aliko vya kusema bongo ama nini, vitu viko autorize kabisa. Wanatuautorize tosha mavideo, hakuna shida. Chef d'État General Major wa Jua. Sasa wana member wote wanatuautorize tosha mavideo. Hotel Metale hii Goma kule kwangu kule ngambo ya Leontine kwa Papa Bukwego Centre Katana hii. Sawa. Wewe wanatuautorize tosha mavideo bila mahali yote. Bashefu wetu hapa wanakaribia wanaingia mwingine ya Katana sana. Sawa. Ni mrefu sana mimi ya tosha. Wakuwa wanakaribia Katana sana. Sawa, pani Katana sana. Wetu wanakimbia baba pamoja na banani pamoja na bazalendo wote banabalibere. Asiogope. Hii gari nakatala waka. Yes, Mungu tu abalinde. Na mulikuwa ba mingi. Oh, sécurité. Vous l'allez tenir, changez ça ici. Et on a changé ça. Et vous le diamant wanawacha kuna kuye wapi? Kuna kuye wapi? Batenda kuvita. Batenda kuvita kwa wapi? Sasa wapi? Hapa bali na mama tena maarufu. Tu dois avancer vers Bukavu, tu dois avancer, choix exact. Si tu recommes, malembe ga, tu recommes. Mboka ngo volontaire au bunilango ezali mais mystique fort. Mawa makasi vraiment. Nzamba osunga mais nzamba osunga pe na bakonjo basala bavanti wana. Nzamba osunga bango. Ba obima na bona posa. Biso lokei, sima na biso. Ezikale ya M23. Kote okende. Osudwa susu M23 yeko to na Bukavu koto. Asu susu webe sote oke wapi. Nzamba osunga. Ebele badaye to ko zameni bakor na bango te. Et puis ça passe. Soda azo prime. Mbega ikibuga cy'indege cya Kavumu kabisa. Kavumu Tombe. Ibifaru
wani tutu mbega Kisekedi mani muha amahoro n'imigisha kabisa arambe ko perezida mpaka tugeze Kinshasa ntazaveho ukundi bacu ibi ni ibifaru zita wani tutu ubundi irasa mu birometero birebire kabisa uyu ni umugabo wafashe ikibuga cy'indege bamwita Sisco Ariel ndamukunda wani tutu bunani buracyakomeje kabisa bunani buracyakomeje naha iyo bayita wani tutu oya nyine kompori loading iri inyuma izi ni za turasagaho mu gitondo none duse tuzifata oya ni Kisekedi friendly force ubuze ibyo dukeneye